Yemwe mu mujyi wa Muhanga hari ibibanza bibiri biri kugurishwa kuri miliyoni 7.8 gusa, ariko sinzi niba bizaba bikiriho nyuma y'iki cyumweru. Bakunzi ba Fortran 2050 ndabasuhuje, aho dusanganywe kuri uru rubuga. Ndabashimira ko mwahisemo kuba mu muryango mugari wo kwiteza imbere. Abataraza kandi namwe turabategereje ndetse turanabakunda. Uyu munsi ufitiye amahitamo ku bibanza bibiri byiza mu buryo butangaje ntibizatinda ku isoko. Hari abantu bazareba iyi video bagahita bafata icyemezo, abandi bazayireba nyuma y'amezi make bakumva bati mbega ko twayibonye kare ntitugure. Rero ntabwo nshaka kuba muri abo bantu bazicuza. Reka ntangirire kuri iki kibanza cya mbere. Iki kibanza giherereye mu mujyi wa Muhanga, umurenge wa Shyogwe, akagari ka Ruli, umudugudu wa Karama, muri RW. Bivuze ko cyemeye kubakwamo inzu nziza yo guturamo kandi gifite ubuso bwa metero kare 545. Kiri hafi ya kaburimbo ijya muri centre ya Karama. Ikibanza gifite neighborhood nziza itekanye kandi ifite iterambere rigaragarira buri wese. Hari view nziza itangaje nk'uko mubibona iyo uhari uba witegeye neza umujyi wa Muhanga wose. Tekereza wubatse inzu yawe hano, ugafungura idirishya mu gitondo ukitegereza umujyi wose wa Muhanga uri imbere yawe n'akayaga keza gahuhera gaturuka isoko. Iki kibanza turakiguhera kuri miliyoni 7 gusa mu mujyi uri gukura nka Muhanga. Iki kibanza nk'iki kiri ku giciro gito rwose ugereranyije n'uko kimeze, mbese ni amahirwe adasanzwe. Noneho reka nkwereke ikindi gishobora kugucika uze gato. Iki kibanza nacyo kiri muri uyu mudugudu wa Karama, gifite ubuso bwa 637, kirenze icya mbere. Gifite view nziza cyane, neighborhood nziza kandi iri gutera imbere, ahantu heza ho gutura cyangwa gushora imari. Igiciro cyacyo ni miliyoni 8 gusa. Niba ushaka hagutse kurushaho, iki nicyo naguhitiramo ko kibereye kandi kijyanye n'ubwo bushobozi. Reka nkubwire ikintu kimwe cy'ingenzi. Ntabwo utegereza umuntu. Muhanga ni umwe mu mijyi iri gukura vuba cyane mu Rwanda. Imihanda iriyongera buri munsi, imiturire irazamuka buri munsi, abantu barahagura ubutaka buri munsi kandi baratangurana. Uyu munsi ni miliyoni 7 cyangwa 8. Mu gihe gito birashoboka ko bizaba ari miliyoni 10 cyangwa 12 kurenga. Abantu benshi bicuza ko bataguze kare, ariko niba cyo bicuza ko baguze. Si igitekerezo gusa, ahubwo ni icyemezo cy'inyamibwa. Niba wumva aya mahirwe akureba, niba ushaka kubaka ejo hazaza hawe mu mujyi wa Muhanga, niba ushaka ko amafaranga yawe akoraho gusinzira, duhamagare none kuri nimero ubona kuri screen yawe. Fortran 2050 turahari ngo tugufashe gufata icyemezo, ntureke iyi mari gucika. Ubutaka n'ejo hazaza hawe. Niba video igufashije, isangize n'abandi. Ndabakunda. Ciao ciao.